Andika Isango Sport vuba vuba, winjire unkurikirane Demba Bibyane ibyo agiye kuvuga. Hari uburyo iyo umuntu uvuga kureba mu maso, ha? Menya niba ubeshya cyangwa amenya niba utabeshya. Ubeshya cyangwa utabeshya. Kamera bayigushyireho, ikuriho neza, nta kibazo gihari. Kuri uyu munsi hari abakinnyi bari bafitanye gahunda n'ubuyobozi bwa APR. Muri APR rero habayemo impinduka, nta muntu wo muri APR, wo muri APR FC ukijya mu bintu bijyanye n'amasezerano y'abakinnyi, urumva biri gukorwa na MINADEF. MINADEF ubwayo niyo iri kwihamagarira umukinnyi wakiganirira. Muri MINADEF bakuyemo itsinda ry'abantu barindwi. Urumva nyine byabaye, bishobora kuba, ndakeka, ariko niko mbikeka, byaraturutse wenda kuri biriya bintu byabaye mbere byo gusesagura, ibintu nk'ibyo ngibyo. Bishobora kuba hari ikintu cyabaye ko bati MINADEF rero bagomba gushakwamo abantu aribo bazajya bakora ibintu by'amasezerano, bazajya baganira n'abakinnyi. Kuri uyu munsi hari abakinnyi bari bafite gahunda yo guhura n'ubuyobozi, ngo nyine bo bagendaga bazi ko bagiye guhura n'ubuyobozi bwa APR, ariko bagahasanga abantu batazi bo muri MINADEF. Kuri uyu munsi nibwo uwo bita Fidali Uwiyaremye. Wiyaremye Rene na Rubuguza Peter. Yego, wo muri Wakiniraga Gicumbi FC. Fidali na Rene ba Kiyovu. Bakiniraga ikipe ya Kiyovu Sport. Nibwo bagomba kujya kumvikana n'ikipe ya APR ku bijyanye n'amasezerano, ngo n'umushahara na recrutement, urumva? Yego. Hanyuma bakumvikana, then nko kuwa mbere bagasinya cyangwa kuwa kabiri. Turi aho ngaho, bisho uwo bita Rene na Habibi yaje kuri YouTube kumva iyo nkuru. Habibi koko. Habibi yaje kahisa nabo Frida. Batangiye. Namubonye. N'ibiki? Kuri YouTube yiziye, mwadukurikiye yibereye. Abantu ariko batagira ngo ntituri kogeza match, yibereye hagati, nta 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 kibazo. kintu kirenze kirimo. Uwo bita Rene ntabwo yigize aza. Yaburiwe irengero. Rene ngo yaketse ko ashobora guhabwa amafaranga make, ngo yanga kwirugaza, arumva umuntu wa mbere. Bageze kuri iyo Ntabwo yigeze agera Kimihurura. Usanze abantu ibintu byahindutse, ibyo urimo uravuga n'ibiki, urumva? Hari akantu kaba kansekeje rwose. Yakwebye, yakeze ko bashobora kumuvunira mu ivi, arahunga. Nabe n'abandi bahageze wenda bakabumva ibintu nk'ibyo. Wowe ntuye rwose. Rene ntabwo yigeze aza. Rubuguza ashobora kuba yumvikanye na APR, igisigaye ni ugusinya. Ubwo mbanje abo batatu. Rene, Fidali na Rubuguza. Abandi, hari umunyezamu bita Christian. Wahise. Yari asanzwe muri APR, wa mwana. Muto muto ukuntu. Agombaga nawe gusinya amasezerano ari pro, ko nabyita. Nawe bakamuha ifaranga. Bashobora kuba bumvikanye. Hari abandi bakinnyi bari bavuye mu Ntare barimo bita Bana cyangwa se Bana. Ndamuzi. Akaba Tumusifu ndetse na Asumani, abakinnyi b'Intare, bana bazi umpira kabisa. Sumani we. Ni umupeti bita Asumani ukina 8 cyangwa 10. Yagize ngo ni umwe wa Oya. Kiyovu, kandi Kiyovu yaramuguze. Hakaba na Tumusifu ukina gatatu, Bana bakina karindwi, niba ari Banetiyeni, ibintu nk'ibyo. Mwana wihuta byataye cyagiye bakina na Muhazi inuzi Ishyorongi, narindi yo naramubonye, urumva? Yego. Aba urumva biri obvious, biroroshye. Ni abana b'Intare. Aha. Aho byabereye rero mu Biriza, urumva aba bana bo bagiyemo nyuma, binjiye muri aba bana bo binjiye, abamubwiye abampereyeho bose guhera kuri ba Fidari, bo bagiyemo nyuma, habanje abakinnyi b'ikipe ya mbere. Nabo n'ab'ikipe ya mbere nyine, ubwo wenda tubita abakinnyi bakuru. Muri abo bakinnyi bakuru harimo Ruboneka Jean Bosco, Nshimiyimana Yunusu ndetse na Byiringiro Gilbert. Hari abantu abonye bavuga ngo Byiringiro Gilbert ko afite Jean amasezerano Gilbert se Kagege. kuko afite amasezerano, ngo uwo nguwo ngo nta kintu ngo aturebaho, afite amasezerano y'umwaka. Asigaranye umwaka umwe. Ariko APR irimo irashaka kongera amasezerano y'imyaka 2. Yego, kuko irabizi ko hari ama ekipe menshi amushaka, isaha n'isaha bashobora no kuba bagura release clause yiwe, bati tumwongera amasezerano byabasaba, kuko n'ubundi nta n'icyizere gihari cy'uko twara nimero 2 umurenze. Kugeza ubu nka nimero 2 mwiza mu Rwanda, u Rwanda Biragoye. rufite aka kanya tuvugana. Biragoye. Abo bakinnyi uko ari batatu bagiye Kimihurura, bahura n'abo bayobozi bo muri Minadef. Minadef. Bose uko mbakubwiye, nta n'umwe ibiganiro byakunze, nta n'umwe wigize ujya hafi yo kuba ibiganiro byanakunda. Wikumva ngo ntibyakunze. Wumve gusa ngo byanze biraho. Wikumva ngo byanze, nta n'umwe byari hafi yo kuba byanakunda. Amakuru namenye ni uko iryo tsinda rishobora kuba hari n'abantu riri guha miliyoni 30 ku myaka 2. Aye. Muri abo bakinnyi se? Aba mubwiye abo batatu. Gusa iyo Kagege wamuha imyaka 2 kuri miliyoni 30 akakwemerera, urwego agezeho. Kimwe mu bintu bikomeye ni uko muri aba bakinnyi harimo abari guhabwa miliyoni 30 ku myaka 2. Ubwo Miliyoni 30 revo y'abo bakinnyi. Umwaka ni 15, kandi harimo umukinnyi wagiye yaka miliyoni 150. Ubwo urumva kudahuza kuri Nta hagati n'inzira. ya miliyoni 120. Hari n'uwo nzi muri abo ngabo wa kane ngo ko kontara atajya aramutse yongere muri APR atajya munsi ya miliyoni 200 muri abo. Ca yarandahiye pe, yarandahiye. Ibintu rero bishobora kuba byarakomeye, byaranahindutse. Iki nicyo kintu cyanteye n'ubwoba. Arumva wowe umuntu urimo uramuha miliyoni 30, we none arashaka 150 nibura ku myaka 2, umwaka ni 75. Bibi maravanga, ayo mafaranga se burya ni make? Ayahe? Bibi rwose. Miliyoni 30. Amafaranga na Rene banza atayafata ubu. Waza se Rene Atarakina na seze ebyiri. Wahamagaye Rene ngo azazifate uko yako ana ahagera. Atarakina na seze ebyiri. Wabwire Rene ngo Ariko ufate se. Demba, njyaga ngiye icyo mbivugaho gato mbere yuko tunabivaho. Hari ikintu APR ikwiye kumva, sibyo? Hari ikintu ikipe ya APR FC ikwiye kumva, kandi nta no kwirirwa nyine babitinda bafata umwanya hari ikintu bakwiye kumva aho umupira ugeze aka kanya. Aba bana nabo barabibona, sibyo? Bakeneye kwiba, barabizi ko izi nizo kontara zabo za nyuma wenda, cyangwa se nyine bumva nka APR FC ikwiye kubahinduriramo ubuzima, sibyo? Icya kabiri APR igomba kumenya, aba ni abakinnyi bamaze muri APR byibura buri umwe imyaka 3, sibyo? Gusubiza inyuma. Gusubiza inyuma, bazi kata zose, bazi buri kimwe cyose cya APR FC, bazi abakinnyi bakina n'abandi amafaranga bahembwa. Niba ushobora kuzana umukinnyi, wenda tuvuge urugero nka Suwane, sibyo? Suwane akaba yahabwa, akaba yatangwaho miliyoni zirenga 100, sibyo, z'amanyarwanda muri recrutement y'imyaka 2, akaza ari buhembwe ibyo 4000 by'idolari cyangwa 5000, urumva Demba, yarangiza agakubita imyaka 2 yicaye, Yunusi ari mu kibuga na Kerema bari guhembwa miliyoni 1, na recrutement bahawe batarabasha kuyigeraho, ntutekereze ko umukinnyi we ataba abibona. Muri. Uravuga umukinnyi nka Ruboneka, ubizi neza ko saison ishize ikipe yanze kumureka, yashobora kubona miliyoni hafi 150, sibyo? Ubyibuke yasagaye. Ni Ruboneka wigereye mu bihe bye kandi ufite amahirwe ko yanajya n'ahandi akabona izo miliyoni 30 akazirenza, yazibona na Real yazishaka akazimuha. Urimo urumva? Yaraje yicaje abo bakinnyi bose turi kuvuga aho hagati, wazanye waramennye hariya hagati, sibyo? N'abo banyamahanga, muri aba bose wagiye unasezerera n'abahari aka kanya, abo bose yarabicaje. Ni umukinnyi ugukubitira saison, ni umukinnyi ugukubitira saison 3, ari umukinnyi ngenderwaho muri ekipe kandi unatsinda, uguha byose. Ntutekereze ko abo bakinana badafite amakuru y'ayo bahembwa, ya recrutement bahabwa, barabizi. Kagege arabizi ko ari umwe mu bakinnyi bahagaze neza hano muri shampiyona y'u Rwanda n'aka kanya nyine niwe nimero 2 wa mbere mu gihugu, sibyo? Ibyo ntabwo turi bubitindeho. Kagege arabizi ko afite ama offre menshi y'abamuha amafaranga akubye nka kane ayo mafaranga APR gushaka kumuha. Kuvuga ngo agaciro ke ngo miliyoni 15 ku mwaka umwe, tutabeshyanye ayo mafaranga byaba bigoye. So aho bigeze ku ikipe nka APR, ikwiye nyine guha agaciro abo bakinnyi b'Abanyarwanda, sibyo se? Aba bose bayifasha, bahagaze neza, bakina, nabo bakwiye guhabwa agaciro nk'ak'abo banyamahanga babaha, kuko abo banyamahanga baraza n'ubundi bakisanga abo Banyarwanda aribo bari gukina. Urwego ni uru nguru rero. We kubita umwana nka Kagege ku myaka ye kuriya ameze, mukubita umushahara w'5000 by'idolari, umukubite recrutement nk'aya miliyoni 150, ubundi urebe ko umwana azasinzira. Dembaba agukusinyire nk'imyaka 2 myiza myiza isanga umwe, imyaka 3 umwana ukimufite mu biganza. Urumva Demba? Ubundi urebe ko umwana azongera, urebe umupira yaba agiye gukina hano i Uwo Nyarugenge. bita Rene. Urimo urumva? Uwo bita Rene. Manura kuri, fata uno Ruboneka, umukubite miliyoni 120 recrutement, mukubishyire ku 4000 by'idolari nk'uko mubiha abantu. Hasi uko baza bakabirabona abo banyamahanga bakagenda, ntahasi ko umwana w'Umunyarwanda ushobora no kubona n'ayo mafaranga, akubaka na hariya, agashinga ibikorwa biteza imbere n'igihugu, ayo mafaranga akaba ari hano, aho kugira ngo uyahunde unayajyana nta n'icyo yakumariye. Ama ekipe yambaye mu karuhuko ko kunywa amazi. Si byo se Demba? Abantu bakwiye kubimenya. Umupira w'iki gihe urahenze, umupira w'iki gihe urahenze. Abapeti nabo bacanye ku maso, murazana abanyamahanga baremeye, mubaha amafaranga y'umurengera, kandi still bisanga bari kubicaza. Harya ubwo abo bakinnyi bazaba bishimye kimwe? Ngo wambaye Kiyovu na APR. Yewe se, oya, ntiyambariye Kandi ari umunyamakuru. Ntiyambariye jezi ya Yanga. Yakubonye hano. Ntiyambariye jezi ya Yanga, ndaje nyikuremo. Ngo wagondetse rwose. Ndaje nyikuremo mbibereke. Bibishuva irebe rwose mucuti wawe. Kanya kuri match ya Brazil ndaba nambaye jezi gusa. Yambaye. Urimo urumva? Nawe nambaye jezi gusa, warabibona. Icyo nshaka kuvuga rero Dembaba, kubita umukinnyi amafaranga umusaba akazi, hari ikindi ndetse ayo matsinda wayaburuta. Wenda aje mubwira igitego. Ariko nufata 11, nufata ako Demba, nufata abakinnyi b'abanyamahanga beza ufitemo barindwi bari bubanze mu kibuga tuvuge, cyangwa umunani, bari mu kuva bahembwa kuva ku 5000 kuzamura, warabahaye za recrutement zirenga 100,000, miliyoni hafi 100 z'amanyarwanda zirenga, harya ubwo undi nawe waramushyire ku 1000 cy'idolari nako miliyoni 1 y'amanyarwanda, abantu nyine bazaba bari motivé mu kibuga, bazaba ari bamwe? Hano baba batandukanye. APR ni ikipe yahinduye mind. Umva aho ibintu bigoranira. Ndi kureba recrutement bari gukora, sibyo? Uburyo ziremereye n'iki bari butangaze vuba aha ngaha. Iki ni cyo gihe kugira ngo n'aba bana b'Abanyarwanda mubashyire kuri standard, Umva aho ibintu- mubashyire ku rwego. Nimwe mutumereka banitwara kuriya, mukubita amafaranga azatuma arara adasinziriye, abyuka saa 11 akajya kwiruka imisozi. Umva aho ibintu bitereye ubwoba. Hari amakuru namenye y'umukinnyi uri gushaka guhembwa miliyoni 10 z'amanyarwanda, ariko ntibamuhe recrutement. 7000 by'idolari. Ariko nta recrutement. Muri bariya, muri abo batatu? Cyane. We ubwe nibyo yisabiye? Ah. Ntimume recrutement, munshyire ku 7000 by'idolari, ariko byaba ari make. Sinyisha imyaka 2. Ariko yaba ari make. Uko byumva. Eh? Amezi 10 na miliyoni zingahe? Nyine nanjye niyo mpamvu nkubwiye ngo yaba, impamvu nkubwiye ngo yaba ari make ugereranyije n'agaciro k'amafaranga ya recrutement bari kumuha. Oya, ntayo. Urimo urumva? Ba APR ntabwo ibikozwa ibya recrutement. Igomba kubikozwa erega, ibyo ngibyo nibyo uri kuvuga none se nyine. uragenda. Oya, nabonye ikipe ubwo yipfuye agasoni, yaba ati: "Tubane, twarabanye, yewe ibya recrutement mubyihorere, munyihere miliyoni 10 z'amanyarwanda, ujye mu miliyoni 10 z'amanyarwanda ku kwezi." Ubu ni 7 by'idolari. Yiza hari naho muhemba 9 by'idolari. Eh, cyane. Urumva? Amakuru baba bayafite. Kina neza cyane ni ekipe y'igihugu ya Qatar ishaka kwishyura. Si ibyo se byo kuri APR si? Oya, ndoretse ndaje ngo iki ibintu ni bibisi, ibintu birakomeye, nawe uri aho ngaho ubuze. Nagiye ngo Fiston ahagarikire aho ngaho. Eh, Ubwo kugira ngo tubivireho icyarimwe. Tuvireho rimwe, Fiston abe ari mu tuntu twe. Ya, tubivireho icyarimwe. Abantu bari kudiringa nyine bari ku ruhande rwa APR, umukinnyi wese winjiye muri ofisi baramubwira ko ngo ikipe atagize yajyana mu matsinda, muri make ngo nta kintu barakora. Aho niho bahera bajya kugushyira hasi. Urumva? Kumvisha ko ntacyo Gusa ubwo urakora. Ubwo umuntu yaguha recrutement miliyoni 100, ekipe utarayanye mu matsinda, tubwo ngubwo ibyo byaba ari ibiki? Noneho umukinnyi agahita arakara neza neza. Ndabona nk'ubu ubundi ndi mu biki? Agahita arakara bidasanzwe. Ikindi naketse ni uko numvishe uwo bita Mario na Ruhamya Nkiko, arasigara umwe. Si Ruhamya Nkiko se? Byihorera, agenda gake. Mari aragenda. Aha ndababwira nti biracyakomeye. Akamari aragenda. Ko numva na Ruhamya Nkiko ngo nawe mu ikipe bitameze neza. Oya se? Ah. Imyitwarire se? Ngo hashobora kuba hari umuntu badahuza, ngo hashobora kuba batumva. Ashaka kuba atumva. Winsetsa akabi. Umuntu ngo yakomandaga akinjira, ati: "Wowe ntakarengane, ikipe ntabwo uyizi uyikareba." Reba ubwo mubyo n'imugabo Claude nawe iyo case ayirimo. Reka se! Ah, mpaye nka data. Ubu nawe ntacyo yavuga. Kapiteni? Eh. Kose barahinguka noneho ikintu gikomeye ahubwo nibagiwe Niba kukubwira. abandi bari kuhazi ingahe z'ubwo, urumva nyine yahawe. Ikintu gikomeye nibagiwe kukubwira. Iyo timu bashyizeho yasabwe ko kuwa gatatu igomba kuba yatanze kipe izakina CECAFA. Kuwa gatatu igomba kuba yatanze kipe, bivuze ko n'ibi ngibi barimo, kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatatu n'ejo bigomba kuba bigomba byarangiye. kuba byarangiye. Iyo intervalle ya miliyoni 120 umukinnyi Uburyo bwihuse. Kandi abakinnyi bose bashoje amasezerano muri APR Ni benshi, nta n'umwe ubikoze. Uba ufite deal y'ikipe y'amafaranga make ni miliyoni 100. Mu wasoje ko Uba ufite kontara. Kagege njye nakubwiye ngo hari aho bari kumuha hafi miliyoni 300 z'amanyarwanda. Uba ufite kontara, abicaranye kontara bose uko bameze kuri bareba bicaranye amakontara, abagira bati uwo muza we Karima, urumva wera akarabi. Yaravuze ati: "Aha ntumye muri ibi bintu." Ibiganiro ntiyagira. Clement Noneho ati: baraza "Ntumye bati, muri ibi bintu sinabivamo." Avayo, ava mu Misiri, yavuye mu Misiri abikemuye, abatishwi: "Njye ibi bintu byo kugenda ngaruka nagiye, ibiganiro ntibiri gukunda." Ah, akamfata icyemezo. Urumva aba bose ureba, buri wese afite ikintu bita kontara ya ekipe zo hanze. Aho rero niyo bigoraniye. Numvise ngo na wa mu défenseur nayo ngo Simba ngo iri gutera akapapu hatari. Abaye. Ngo Simba ngo iramujyanye uyu Niwe mugoroba. yari ikeneye rwose. Ngo Pe, niwe yari ikeneye. Eh? So numvaga ngo yagomba kuza uyu munsi. Umwe wo muri Uwo wo muri muri Cote d'Ivoire Mazembe. niwe waje. Uwo Umwe muri muri Cote Mazembe d'Ivoire rero. ngo niwe waje. Wowe wo muri Mazembe. Ngo Simba rwose ngo yitambitse cyane. Bihangane, ntafite, ntibafite amafaranga se? Ubwo rero ku wa mbere.